N'amaguru. Bakora, bakora, bakora. Uraho, uraho. Byagenda gute? Byagenda gute? Ntaribi kabisa. Ufite kumva guhagafashe, guhagaze akamiliyoni y'ubundi. Abantu bamenya. Zivanye. Bakazikomyeho kuri telefone. Rero nabonye umuntu ufite agafone katanje nka kamwe kawe. Bisa neza neza, buriya siko yajyanye buriya. Ntabwo ariko yajyanye. Mwese watinyuka kumwe. Ah, buriya waragafashe, wagurishije ishyamba rya mudogo Iki? Mudogo. Mudogo ni inzu nziza. Mudogo, mudogo ni Gakenke. Ntabwo umureba. Ngeze ndi ngewe ndi. Wowe uri mu mutekano wawe. N'amagambo yawe, amagambo y'abaturage, ngewe aho bigeze ndayarambiwe. Ngo ni ibiki se? Ngo ni ibiki? Ngewe Kimonyo, ko ngewe Kimonyo nawe nazanye n'undi. Abanyakagarera gacapa. Kubera ubwo bugambo se, aya ndabizi, ndabona niyo ngewe ntasangira nawe wabivuga ntabanga wagira. Bamubwira gacupa, ubwo ari wowe wayitumye akaduhugu. Niko nanjye nshobora. Kari aya, ntabwo nawe nariye miliyoni rwose ngo njye kurya neza, njye kunywa. Ahubwo winyerereza ubu ngubu yakonje, njye kunywa yarayemo sha. Nanjye ndagukoresera, nanjye bankorera, bankorera, urayifite cya miliyoni, urayifite, nyamara urangurira, nyamara urangurira baba we. Ese ubundi witwa nde? Nitwa Kayino, urabizi, dore dore. Ntabwo nakwibuka. Wari waranyibagiwe se? Erega imyaka maze mu mujyi ni myinshi cyane. Ariko rero Noneho wakubwira imyaka maze mu 30. Iyo umaze hanze kuko ngo ninga ningahe utakinjira, utakinjiramo, utinjira mu kabari ningahe? Ariko umaze iminsi waritsimbye. Kimonyo se mu mvura wagikura he? Ariko menyigisha. Reka nanjye ngurukaguro, dore dore dore. Yego. Ndagutegereza. Yego, ndatekereza kwinjira ngo njye kwifatira icupa. Urakagurira rwose, urakagura. Agashyize. Urakagura, nushaka ugure na kamwe, ntari Kimonyo, ndabizi baragafashe. Akira rwose, warabanye hanze, uri ukuntu wakwigenza. Ay, aka nangahe? Akongo. Aka nangahe? Ni 100 cyangwa 30? Ugiye kungurira intoki? Akira. Oya, oya. Akira rya. Oya, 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 ubu nyambuye, ubu nyambuye, oya, oya sha, oya, oya, oya. Ndiwe. Kaba nzahekenya intoryi sha. Urabisomeza. Umuntu ufite rero ubundi numva ngo waragafashe, urasomeza urwagwa intoryi. Nganjye dore ko amagambo yawe ari umunsi atajya arangira. Nawe kagure, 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 ntaribi, kagure, kagure, dore dore. Ariko koko bavuga ko bakagura. Dore uzi iminsi maze mu ishyamba, wowe umbwira ngo nkwa kuri aya mafaranga. Rya rindi wagurishije hemwe, rya rindi ryose. Ni vanse. Ni vanse y'intoryi? Vanse y'intoryi? Ni ukuvuga ngo ngiwe aka kanya urumani baradupa we mukakandi yawe ukagura bitatu ni 300. Oya. 200. Ndanakwemera jyewe, ndanakwemera cyane rwose ye. Ako ni 10. Uyu mugabo usoma izina ry'inzoga, ufite miliyoni yawe, waragurishije ishyamba. Nzagurishije n'irindi nishibuka. Bazakubona. Iki? Baba we. Reka mubwire. Uzabibona, nutabibona uzabona. Umwuzukuru wazizibiranye, nta muntu uzaba umwangamo. Uretse nzabireba. Yewe. Ariko abantu ntibemera yuko birira. Naguhize, nakubuze. Kagira Imana, kagira Imana. Kubera ko nta kibazo. Sinakubwira. Ahubwo uretse rukaba rushizemo. Icyaka kiba cyabaye icyorezo. Komera, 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 komera. Baragusomya. Kamwifashirize. Barimo barasoma intoki yamaye. Wewe. Jamani, nasoma jamani. Kagira Imana. Muzabana ko. Muri iyi minsi barimo banambwira wabonye agafaranga ngo aca kujijisha ngo umutwa ngo miliyoni isi. Ahubwo se ni ahantu hari igikombe cyiza cyangwa ikivubi? Yakasha ukuntu barya amafaranga muzajyana na kayumba cya kibagize gitanu no kwa aho bakeje mu ruhande. Cyangwa igihenda amashu. Nanajyanye n'inyama. Cyazanye. Cyazanye ngo harimo amagufa n'amenyo. Muzahekenye intoryi. Cyazanye ikigozi, ikigozi ni abakizi b'ijyambere, yewe abakizi b'ijyambere kiri. Ariko se buriya bwangahinde twahugiye mu kwishima, mbona izuba ririmo rirasa, nk'ubu maze amajoro 3. Kajya mu rugo se, ngahore, ngahore. Kubera cya kigabo nakubwiraga nashakaga kurya y'amafaranga. We, cyo kirungu buriya. Ahubwo wahora n'igize Kagira ko Imana, umusiga yahageze kagira Imana. ntarayafata yose. Nari maze gufata miliyoni. Imwe. Urayifite, urayifite. Se naba Niyo mpamvu tuzaba inshuti twe kugeza mena. Soma, soma, soma. Yarabajijishije. Hari igihe n'ubu wenda bamfata mu ijosi. Yewe, turi kumwe, turi kumwe, ntabwo bakinisha, waba ureba. Arakubeshya, urabibona. Kandi namwihorere nta n'imbaraga agira, waba utariye ukagira icyo umara. Nawe ni umumaro, waba utariye ukagira ikintu umara. Kira, kira, kira. Akaba keza kagumye mu cyaro. Muri, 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 muri. Nikira. Komera, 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 komera. Arwaye indwara yo. Ufata nkomeje, ufata nkomeje, ufata nkomeje. Dukomeze usangire nawe, dukomeze usangire nawe iyo nkorora ye. Fata. Nagufashe, nagufashe, humura, humura, humura. Zana ngufashe, zana ngufashe. Ega nawe icupa ryawe ni umunsi. Nzanakwica. Akira ako ngako. Ako se aka kantu nawe. Twajya uma no kwica. Urakanze nako. Oya, ntabwo nakanga, ntabwo nakanga. Ntabwo nakanga. Yenda baretse ndabihorera mu muco. Nabundi rero Zana. Natuburiye benshi, ariko noneho uriya uzi yuko yaranahuriye nkaniruka. Uramusiga. Ubundi zona atari n'igisaza. Oya, cya kintu atari n'igisaza. Ariko zo muri iri ubundi kijijisha. Nawe nyura muri. Nanjye nabaye mu mashyamba, ubu ngubu niyo mpamvu ngiye kunywa gake gakeya. Ubu ntureba. Ncunga nicyo. Urwagwa ruraryoshye. Ntabwo mu Urwagwa ruraryoshye rwose. Ariko Akatuzanira amanyo y'ihene. None se ba bana se tujya no kubareba, ba bana batose beza cyane. Reka. Akunda abanzi bakajya kinywa. Kisibiranye, reka sinzasonza. Basanzwe bazifite mu mutwe, bazifite mu mutwe. Inzara izagira icyo baba batazi gushakisha, urumva ukuntu ushakisha. Sore umugabo yaryamye, uretse zamudonda isi ishyamba rya. Ntukajye ufata amafaranga mu ntoki. Mbona Telefone. Ndumva, ndumva. Telefone, ukirinda kwibaruza simukadi, ukabyirinda, ukabibika mu rugo wawe. Aha ngaha. Aha niba ngombwa. Cyamaye yose. Aho bizajyemo. Nukuri turabona ngo wi. Ushaka n'ibikoresho, kuko hari igihe kizajya cyo gukora amajoro. Bigahinduka. Ubundi ubona byakomeza kuriya. Ubona kugira ngo uzayabakure utabajijije udafite mu mutwe, wayamukuraho nta kintu wamuteye munsi ya. Ntabwo wariganya umuntu, ariko nta bwenge, man, wakoresha. None se nyine. Uriganya ukoresha ubwenge, bro. Ahubwo hari n'undi muntu numvise aha ngaha kwa munywanyi wo hakurya iriya. Ariya. Hahandi yo mu misozi, nawe afite amafaranga. Hambere aha ngaha ngo yagurishije isambu, ngo ne ya nka y'indongoranyuma. Abagabo bo uko basigaye bayabitsa abagorera. Buriya rero. Umugore yayashyikira, urumva yayaguha bigenze bite? Buriya rero dore ukuntu bizagenda. Wowe n'ubundi kimwe urabizi ko turi ku ishuri, kandi mugira inama, urumva ariya mafaranga ukuntu tuzayamukuraho, tuzamujijisha. We uzayamukuraho gutyo gusa? Ubundi njyewe Tuzagenda turi babiri, ubwenge bwawe nubwo ufite tukabwongeranya. Ntabwo tuzamwemeza se sha? Reka bigiro kirangiza oh. Aya mafaranga ni ukuyajyana hakiri kare, hakiri kare, hakiri kare. Nta gukererwa. Umunsi uzabona akugeza gusesekaye. Ahubwo rero, ahubwo Umunsi uzabona Watekereza kujya gusesekaye kureba wa ko azagutwara, akazakugarura, uretse urabureba. Suzi moto. Cyane cyane. Ugiye kumugurira moto se? Ndayizi pe. Igitekerezo. Ndayizi. Muri kariya kamiliyoni ndumva nashakamo akamoto, ariko ukongeraho nawe 500. Telefone yawe narayimubonanye. Ndaza kubwira nti. Yewe, narayimubonanye gutya ayifite, dore narabibonye. Twigire mu bindi biganiro byacu, mu biganiro byacu. Uriya mugabo ugiye kugurisha iriya moto, mbere na mbere agifata amafaranga tumusoza duta boro hasi, ayikurikira, ayitora, tujya kugabana nawe. Kandi nibyo mwamenyereye. Ibyo urabizi. Nibyo mwamenyereye. Twita twecumura avuze induru, tuvuga ati nibasa. Niko bisanzwe, niyo mpamvu. Ariko ko mbona ukonje ubu ngubu, urabona uzabibasha? Nzabishobora. Uruzi hano nshyizeho akabaraga niyo bintu. Ujye kutuyoba. Ikintu cya mbere, tegura Ariko cyaba ari igihe cyose. Ibikoresho. Cyaba ari wowe unashaka. Tegura Ikibazo ni ibikoresho. igihe waba umwana. Niyo ngingo muri, niyo ngingo. Amanywa. Kandi uzamuka. Niyo ngingo muri mutangiye. Ubundi. Do kazi kanyu aramufashe do. Uyu niwe bambwiye bita cyane. Yagiye kumera ahangaha. Bamubaza ikibazo. Yagiye kumera ahangaha, yewe. Uyu mugabo ni uko. Ndamubaza ngo uyu ni Urambaza. Iriya nzu buriya. Uyu ni Rwangari. Ko Rwangari ni wowe ushyigikiye Kimonyo mu kugenda agurisha ishyamba yabaye. Dore n'iryo cupa bari bari Inshuro ebyiri zose abarusize. Bari bamaze babwira. Bigira hino. Amakuru. Wabajije Kimonyo, wabajije Kimonyo ko yakoze icyo. Ndabizi, nta kintu Babikomeye. Rero bari baranywesha inzoga, ureba ubu n'umuyobozi bamunywesha inzoga. Ariya ngofero arayibye mukushije iyo yitwaye wa mugenzi wawe. Ariko wowe n'umuturage umaze iki? Ubonye ko ukeneye sakoshi, abasore barayijyanye. Wowe ubundi uretse mwumva. Bakitebere ko. Ukina wiki. Buriya Bagiye. Uretse mwumva, uretse mwumva. Miliyoni yanjye bayibwe nawe nkayisangira sha. Reka reka, si wese munyicaza. Uretse mwumva, ufata hano gatoya nguhe nka burusheti yari arimo arya, urebe uretse mwumva. Arakubwira. Ushyize wagize gutya uncikira mu ishyamba. Dore Zamuraje kandi. Dore abantu ntako ntabagize, dore dore none Oya, ubu tuzawushaka ukundi. Burushete, ubundi ujya kuzana uriya mugabo. Izo burushete ni Icara hano, icara hano nawe, icara hano. Ntabwo ari mwebwe mukora Kimonyo. Kimo. Ndabahunga ahubwo ndabihorera. Urashinjwa ubusinzi bukabije, urumva? Ugashinjwa gukoresha abantu ntubishyure, uri kumva? Hose twarashonje. Vuga, vuga, mwarashonje. Uzajya ubatunishije inzoga, uzajya ubatunishije inzoga. Aho rero. Ubundi nicyo wamenye, ubuyobozi nagusigiye ni uko wasigaye. Wowe ahubwo ndi kujyayo, wowe ubwawe wuhira abantu inzoga ubaka. Ariko aheruka gutanga umudugudu, ahubwo twiga. Ahubwo wowe ubwawe ufata abantu ukabasuka Wenda inzoga. Reka nemere yuko amafaranga urayariye, urayamaze, suri Ikimonyo ze, wenda turabizi, ariko utubu Ariko se ko nabazaniye amasaka miliyoni ukajya mu Rwanda, ariko aya mafaranga nayariye. Wagiye ugura. Ntayo nariye. Wowe niyabaye ukanywa. Ndakubwiye ngo ntayo nariye, ndakubwiye ngo ubu turutse imisozi yose ngo uje kureba ngo Hano hari amafaranga. Imisozi yose. Ese ubundi nicyo kikwibukije? Utu ni two tuntu usigaye unywa. Ngaho ndagira ngo wowe nutumwe. Ye. Be nayo yaga burushete, narishaga burushete wowe. Ntabwo biba n'intoki. Reka nkubwize ukuri sha, ugeze ku mpande y'ingofero. Ngufashe. Turayibonye telefone, turayibonye, ariko turayitwara, turayitengana, dore. Reka nanjye nkwereke. Yeee!